Abavip. Uyu munsi turaza gukomeza ya video twavuzeho ubushize. Ariko cyane cyane uyu munsi turaza kwibanda. Noneho niki we wakora kugira ngo ubashe kwitegura igihe tugiye gucamo kugira ngo business yawe ubuzima bwawe buri financial bukomeze bujya hejuru budasubira inyuma nk'ubw'abandi. Hamwe no turaza no kurangiza my bonus akabantu bari mu Rwanda. Ukuntu ushobora investment ushobora gushira amafaranga right now, iri sure ikakungukira amafaranga menshi. Let's go. Turn your dreams to reality. Think different, leave a legacy. Yes you can, yes you can, yes you can, yes you can. If you see it, you can have it in your pocket. Abavip TV, Abavip TV. Coach Gael. Abavip murakomeye nongeye kubasuhuza meze bien mwagize icyumweru cyiza. Ndanezerewe cyane aha ni Coach Gael nkaba nongeye kubana namwe muri kiganiro cy'aba VIP aho tuganira ku bwenge bwa buri munsi business ndetse na entrepreneurship. So VIP uyu munsi tongera kutuganira noneho kuri part 2 yo twari tugeze ubushize twaganiriye ku bintu byitwa recession, inflation, market crash. So vangu mu yandi magambo cyose kuvuga n'igihe igihugu gishobora kugiye kwa kinjira mu bukene cyangwa se mu gihe isoko ry'imigabane ekonomi yakigiye kugwa. Twarabisobanuye ubushize ni butari cyo kiganiro please subira inyuma ukirebe kuko ubu ngubu ngiye gukomeza aho twari tugeze ubushize. Twavuze ukuntu right now aba experts benshi batanguranye ku isi baravuga bati byanze bikunze muri covid abantu bamwe na bamwe yes barababaye ariko abari nabo byashe nkaho economy komeza gutera imbere. Ubu nibwo abantu bagiye kumva the full pain y'icyo covid yakoze cyangwa se nigo bagiye kwinjira muri consequence z'icyo ngicyo. Twabiganiriye ubushize noneho tureba uburyo icyo ushatse kuvuga n'ibihe byose. So uyu munsi ngo tuzagukora iki tuza no kwinjira mu cyo wowe wakora nk'umuvip. Wowe n'iki wakora kugira ngo witegure ibi nibiba ushobora tigera urabeshye. Okay, nibitaba nta kibazo ariko ibintu mugiye n'ubyitegura ukabikora bikanaba uzabahagaze neza. So that's why buri munsi ngiyewe ntegura business nitegura nkaho ikibi kigiye kuza hanyuma kitaza nta kibazo ariko kinaje narindi ready. So uyu munsi tuyoganira ku bintu wakora kugira ngo witegure iki gihe tugiye nonosa kwinjiramo. Niba hagiye kuba recession uvuga ngo igihe byuko giye kwinjira mu bukene, amakampani agafungwa, abantu bakirukana ku buzi, hakaba foreclosure tunakanga kwishyura amazu yabo, niba ibyo bintu koko bigiye kuba hakaba hagiye kuba hakaba ari haraba inflation, amafaranga utagaciro, ibintu bigenda byongera buri munsi agaciro mwabonye ku nesasi henda n'iki byose. Niba ibyo bintu koko bigiye kuba amazu akaba agiye gutagaciro byose n'iki wakora. So here's the thing, iyi niyo nkuru nziza ashaka kubanza kuba nuko mu gihe cyose habaye recession, mu gihe cyose habaye crisis, nibwo aba entrepreneurs benshi bavutse kubera ko haba hari need and desperation bigatuma abantu bashira ubwenge bwo hamwe bagatekereza cyane bagatangira ama companies meza. Muzi neza yuko Uber na Airbnb abantu batangiye bazitekereje kuzikora nyuma ya recession yari yabaye mu 2008. Aho niko batangiye kubitekereza. Ibaze companies nka za HP, Hyatt, Microsoft ndetse n'izindi zose zagiye ziba after recession zikavuka. Kubera iki ari byiza cyane gufungura company muri gihe cya recession, hari competition nkeya, abantu benshi bagifite ubwoba, abantu benshi bakigize iki kandi ariko habari n'inyota hari na need, habari ibibazo abahanga bari bagakemura. Sivuga ngo urandeba ushobora kuba entrepreneur, ushobora kuba maybe cyari cyo gihe cyawe mu gihe abandi bagiye gupanika, mu gihe abandi baragira iki, mu gihe ushobora kuba ugiye kubona ibibazo covid isize cyangwa se recession igiye kuzana, ushobora kuba urabibona ukaba wakora company, ukaba wakora solution, ukaba watangiza business ikemura ibyo bibazo bihari. Niko companies nyinshi zikomeye zavutse. So ibiro ni ibintu ndabiri bimeze nko kugeza nko kuri 2008 ushobora gukora kugira ngo witegure igihe tugiye kwinjiramo. Ikintu cyambere waba cyane cyane n'uri entrepreneur ufite business mutayifite, ariko ikintu cyambere ugomba gukora ndabwira ngo ni mu anticipating cyangwa se mvuze ko nashari na mu Kinyarwanda ariko icyo nshaka kuvuga mu yandi magambo ni mwikange
nkaho ikintu kiri bigiye kuza cyangwa se nimugire paranoia. It's very important. Cyo navuga mu cyongereza rwo ngo gira anticipation. Urebe impande zose aho ibi bintu bishobora kuza bikaba bya affecting a business yawe. Ese koko recession niza business yanjye hari icyo bizayitwara? Ese hari ukuntu nguye guhindura business yanjye niba nacuruzaga muri nuza nkabona nasha no kuri online? Ese koko niki kintu nakora kugira ngo byibuze ikintu kiza gisange business yanjye ikomeye? Ese byaba naba ndetse gushira amafaranga y'ibya bintu nkaba ndindiriye nkaba nishe kuri cash nkabanza nkareba. So ibi ni very important kubitekeza cyane yawe giti cyawe cyo ufite business. Get anticipation. Wisinzira just nkaho byose bizameneze neza no. Right now numwanya wo gutekereza ngo kanitegure ndebe maybe ndebe uburyo nakwiinnovating business yanjye cyangwa ndebe ukuntu nahindura business yanjye niba rugabanya abakozi niba rugabanya reka ndebe ukuntu ngomba kubikora. Ikindi kintu cya kabiri no gusavinga cash. Ubundi ndi umuntu ukunda kubwira abantu ko investinga, ariko mu gihe nk'icyo kibaye cya recession cya inflation ni igihe kiza cyo kuba savinga cash. Kubera iki? Ejo bundi actually mu mwaka ushize umugabo abantu benshi bazi yitwa Warren Buffett. Abantu benshi baramuseka cyane. Yagurishije ama stocks ye menshi yicara ku miliyari irenze angaha no tuzamuzana akori. Ariko nuko yabonaga yuko byanze bikunze covid nivamo haratarajya mu recession. Nk'ubu ari mu bantu bambere bicaye kuri cash nyinshi. Ejo bundi azagura companies, agura mu properties kubusa. So ruvuga ngo habaye recession ibintu byinshi biboneka kuri sale. Ya mazu aboneka ku mafaranga makeya, ya ma stocks aboneka ku mafaranga makeya, ya ma companies aboneka ku mafaranga makeya. So umuntu wicaye kuri cash icyo gihe bafite ikintu yashora akaba yagura ibintu ku mafaranga makeya. Mu gihe abandi baza bakeneye cash woza bazifite. Why? So it's time to save cash. Ukabonetse kwinvestinga mu bintu. Hamikiri kintu nacyo umuntu yakora right now no ku diversifying. Gerageza investing mu bintu bitandukanye, business mesh atandukanye uko bishoboye. Kandi bikurikije n'imyaka yawe, risk tolerance. So ngo niba uri mu myaka 56 wegereje kuri retiringa wishira mu bintu ushobora kuba byaba risky. Ariko niba kiri muto uri umwanya no kuvuga ngo reka ndebe uko nashira mu ma business atandukanye. That's what I do. Ngerageza investing mu bintu bitandukanye bidafite naho bihuri kugira ngo byibuze recession hitinga hamwe haneza bihe hitinga, so vice versa. Kiri kintu nacyo nasaba ngo abantu bakore nukuba right now please iga skill nshyashya. Iyo ndabivuga buri munsi iga skill nshyashya. Kikenewe kiri mutoya cyangwa se nita buri mutoya. Iki ni igihe cyo kwiga skill nshyashya. Ni kuvuga ngo hari ama skills menshi actually nigeze gukora video ivuga ku ma skills ashobora kuzaba kenerwa mu gihe kiri imbere. Ndetse nkora n'indi video yerekana ukuntu wakwiga amakosa agera kuranga ko invest hano muri Amerika n'ama institution muri Amerika ku buntu. Ibi ni ibintu byakugira ahantu hose uri mu Rwanda mu Burundi na he. Narabikoze video nazifite. Ariko right now ni gihe kibotereke nihe skill nshya nakwiga. Ese ni coding. Excuse me. Ese ni coding nakwiga. Ese ni videography and editing. Ese niki nakwiga. Ese maybe yarageze yuko specializing muri cyber security. Ibintu ushobora kenerwa ibintu byose wakwiga muri kino gihe bizatera imbere byose narabivuze. Please cyangwa niba mu kazi runaka nihe skill nakongera kumenye bwanjye kugira ngo akazi kayenza kagumane long term. Kuko ejo nibabona umuntu ukurusha skills niyo bazakaza. Muskize tumbure kanurije kabisa VIP kubera nkoro rimere nawe. Hanyuma iki nacyo nabasaba nukwirinda kuba mwagura ama real estate deals ari hejuru cyane. Sima ngo niba hari amaza henze cyane iki byose right now ukabona ugiye kwistretching ukagura buretse gatoya buretse mu mezi 6-12 ashobora kuzaba hari better deals. So wihanganye niba udakeneye inzu byihutirwa. So igura inzu ya menshi right now burindiriye gatoya. Hanyuma akandi kantu gakomeye abantu muri invest muri stock market.
ndabizi ubu ngubu biragoye murabona harimo imituku byaramanutse please do not sell nibyo twita to panic sell nibivuze muri course nigisha stock market bazashaka muri website yanjye muzayibona ariko do not panic sell ni ubona bigitukura deka gatoya wigurisha uri hasi rindi ni couple months stock market zasubira hejuru ukomeze ahubwo niba ufite amafaranga udakeneye right now genda uinvestinga buhoro buhoro mu ma ETFs meza nka SP 500 n'izindi nyinshi nagiye mbabwira so nuvuga ngo ibi very important kiri kintu cyanyuma right now abantu benshi maybe batazi ni uko mwatangira gutekereza ku investinga muki muri precious metals uvuga ngo muri gold silver ngiye izo nkunda cyane cyane gold na silver actually nigeze kubivugaho right now mu inflation ushize amafaranga muri silver cya gold amafaranga yawe ntabwo ata agaciro kuko izo ngizo ziholdinga value over time so actually Abavip ni mu commenting mushaka tuzaganira ku bintu byo investinga muri precious metals mu bintu byo investinga muri zahabu silver niba ari kiganiro benshi mushaka nzakibaha mbahe experience yanjye mu investinga muri gold and silver mbahe couple tips hama tugane tungurana ibitekerezo hama kandi kanyuma rero ku bantu mu biti mu Rwanda kana ka bonus ngiye kuba ejo ndi mu Rwanda nasuye Rwandan Stock Exchange sivuga ngo ni nka New York Stock Exchange yo mu Rwanda sivuga ngo ni isoko ry'imigabane ryo mu Rwanda I was so impressed ubundi mu gihe haraba recession mu gihe baraza muri interest rates economy y'igihugu igenda igabanuka inflation iraza hari ikintu kimwe kiza cyo gushira amafaranga icyo kintu cyitwa bonds cyane cyane government bonds icyo gihe bari nk'ideni uhaye leta ukayiha amafaranga mu gihe runaka hanyuma leta ikakungukira buri mwaka hano muri Amerika naho icyo gihe bonds zunguka cyane zari muri 1% wagize imana ukabona 1.8 1.8 bingahe hafi kabiri numijwe n'ukuntu mu Rwanda right now hari government bonds uvuga ngo zino ziri sure ntabwo hoba amafaranga yawe government bonds zishyura 13%, 11%. Arumyo. Ibazo ushizemo miliyoni zawe 10 bakakungura miliyoni imwe every year. Ngitangaza. Miliyoni imwe n'igice. Ngitangaza ibinarumiwe. Actually that's something as soon as possible naye nshaka gutangira gukora gushira mu government bonds kindi cyane yo mu Rwanda. So that's something to do right now. Kuko na hantu wibuke stock market iragwa interest rates zizamutse cyangwa se abaye inflation na recession agikiza cya bonds iyo stock market iguye bonds z'agaciro kazogarazamuka ibyo sana bivuze mu course yanjye nigishije so those are the things those are couple tips na abahaso VIP what do you guys think niki mutekereza kuri ibintu aba economists benshi baravuga right now yuko dushobora kwa tugiye kwinjira mu gihe isi yose igiye kwinjira mu crisis gatoya kare economic mu gihe abantu bavuga ati essence irazamuka byose birazamuka yashobora kuba hagiye kuba ikibazo byose urabona kuntu ibiciro by'ibintu byazamutse urebona ukuntu amakampani menshi biragorana so iyo urabona ibirura urabona ku ruhande rwawe n'ibyo urumva economist benshi baravuga n'iki bitekerezaho so please mushare my ideas yanyu hanyuma mumbwire hamandarenza mbabwira ngo VIP ndabakunda please if you want to follow me muvugane dukomeze dukonekta mu bintu byinshi bitandukanye mfite ama social media platforms yanjye yose Instagram Facebook TikTok shiramo video buri munsi mwankurikira tukajyana na Facebook hanyuma website yanjye www.ugomba.com ni mudusura raho ama courses ari ibintu byinshi mushobora gukora hanyuma iki nacyo turashaka kuzakora Telegram group kuko turafite WhatsApp group ariko iruzu turashaka gukora Telegram group ngo dushiremo n'abandi bantu bose ukisi bitandukanye ko right now ibintu bayishe ba VIP igano cyo kigiye kuba more international tugiye gushiramo abantu benshi batandukanye kugira ngo tubazanire ibintu content nziza ya business entrepreneurship tugiye kongeramo leadership hanyuma tunangiremo ndetse n'ibindi bintu byiza bishobora kuzamura icyo nakwita your education mu buryo burambuye so VIP I love you so much God bless na uta mbasigiye video y'ama course ushobora kwiga aza kugira akamaro mu gihe kiri imbere ibintu bizaguteza imbere mu gihe kiri imbere ngo aya makosa muzayiga ntazabura akazi mu myaka 10 iri imbere naye basigiye hama basigiye ndi video ivuga yaho wakwiga yo makosa ku buntu
bye bye.